kera. Abana muraho. Nuko bisanzwe nubundi numunsi w'inkuru. Uyu munsi biranejeje. Uyu munsi nabazaniye kandi gakuru kajyanye n'ahantu tujya hatandukanye, tujya mu ishyamba tukabona ibintu byinshi. Ariko inkuru ufite uyu munsi ni akanyamaswa kagira uburoho. Ese akanyamaswa kagira uburoho murakazi? Ni agapusi gafite uburoho. Uburoho muzi icyo ari cyo? Kwakunda ubushaka ikintu cyo kurya ukajya ushaka iby'abandi kandi atari ibyawe. Uwayanditse ni Agnes Ukunda Maria, ishushanywa na Roberta Milanes, abayitugejejeho ni Edition Bakame. Nyiramana yaratuye ku musozi wa Shyorongi. Yororaga inkoko, intama, ihene, imbata, inkwavu, inyamaswa zose zishoboka. Kandi yari afite amatungo yose ashoboka. Kandi yari afite imbwa yitwa Bobby n'injangwe yitwaga Kwezi. Byombi byaruzuraga cyane. Izo nyamaswa zose zarakundanaga cyane kandi zaruzuraga cyane. Kwezi yaje kubugagura utujangwe dutandatu twiza myawu twiza cyane. Utujangwe dutandatu myawu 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 twiza dusa neza. Igihe cyo konka twose nta kindi twakoraga twihutiraga kugera kuri nyina tukonka mwa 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 tukonka dushishikaye. Uretse akajangwe kamwe muri utwo tujangwe twose muri two katakundaga konka. Kazaga inyuma y'utundi kakonka gake byatumaga ako kajangwe katabyibuha ngo kabe kanini kabe nk'utundi tujangwe twose. Utwo tujangwe ahantu twabaga hari heza cyane nk'uko hano twicaye naho ari heza cyane. Nyiramana hari ahangayikishijwe no kubona ako kajangwe kadakura nk'izindi njangwe. Akabona gahora ari akantu gato cyane kangana gutya. Arangije aravuga ati ukuntu ngiye kubigenza aka kajangwe kameze gutya. Niyemeje kuzajya ngaha iki? Ngiye kuzajya ngaha amata y'inka. Iyo yakagezaga amata imbere kapfaga kuyihumuriza, kapfaga kuyinukiriza, kakayanywana umururumba. Ariko abarangije biramutangaza aravuga ati aka kajangwe kanywaye amata gutya ndakitira ihe zina. Arangije yakise buroho. Kakajangwe ahise akita buroho. Mu gihe utundi tujangwe twabaga duhiga imbeba twirukanka impande zose, kaburoho icyo kabaga gakora nta kindi ni ko kakareba izindi nyamaswa kabaga gasinziriye karimo kugona. Ikindi kakoraga nta kindi kakomezaga kwirukanka kagenda inyuma ya Nyiramana aho agiye hose. Kamuhoraga impande kagahora kamugenda impande zose nta kindi kikorera. Igitondo kimwe mu gitondo kaburaho karabyutse kagiye kureba gasanga ni konyine mu rugo nta n'inyoni nta kantu na kamwe kari gutamba kari aho ngaho. Karangije karibwira kati aha reka nitemberane njye kureba ahandi uko byifashe. Gashyira inzira karirukanka karagenda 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 kageze ahantu gahinguka ku nkoko zari muri koko zirimo gutora. Kitegereza inkoko kazi n'imishwi yazo zitoragura utugori. Karangije kariyamira ngo mbega udushwi twiza aha reka ntwegere twikinire. Gateye intambwe imwe rusake irangije nta kindi yahise ikora, yahise ikarebana igitsure irabyimba iba nini cyane. Karangije kandi nako kagenza umugongo gasubira inyuma buhoro buhoro, kagenza umugongo gasubira inyuma kariruka. Karangije karabona kahita kavuga kati aha ndabona rusake itanshaka njyewe se ndagashwi. Nuko akajangwe buroho kahita kirukanka kagenda gahunga. Nuko murabikomeza urugendo igera ku ntama zirisha zishishikaye. Zari ziri kurya ubwatsi reka sinakubwira, ziri kurisha zishishikaye, ziri kurya ubwatsi zishishikaye. Irangije nayo yumva irashonje, yumva inzara irayishe, ishikuye utwatsi ngo irishe nka za nka. Zirangije ati zirayiseka zirayikwena. Zirangije ziravuga ati ariko se injangwe zatangiye kurisha ryari? Kaburaho kati karareba isoni n'ibimwaro birakica ngaha izi ntama ko zinsekara njye se ntabwo ndi intama, ntabwo nsa nk'izindi nyamaswa aha reka nigendere si ndi intama di. N'ikimwaro cyinshi kaburaho gakomeza urugendo kagira aho ihene zihagaze. Ariko icyo zari ziri gukora kwari ukuza kuza zigarura ibyo zariye bikagaruka mu kanwa kuza zirimo kuza
byavaga mu nda bikagaruka mu kanwa karangije kitegereza ruhaya gakunda amahembe yayo cyane kikoza hirya gatoragura udushami tw'igiti kandushyira ku mutwe wako ngo gase na ruhaya gahindukira kiyemeye cyane kegera ihene zikabonye ihene nta kindi zakoze zese zirukanka cyane ziragahunga karangije kagwa mu kantu isoni zirakica karangije nta kindi kahise kavuga karavuga kati aha izihene se ko zimpunze nge ntabwo ndi ihene reka nigendere nuko kagapusi karigendera n'agahinda kenshi kaburuho nta kindi kakoze gakomeza inzira kinjiye imbere kagiye kumva ibintu byari biri muri byari birimo gusakuza kumva urusaku rw'ibishuhe byoga mu kizenga kabibonye kati yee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 e
kazi ngo dumburi ariko kuko katari kazi koga nta kindi cyabaye karatangira kararohama katangiye kurwana kararohama udushe twogaga tugira ubwoba turangije ati nimutabare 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 nyina watwo iza yirukanka iza yirukanka iba yibiye bwangu mu mazi ishyira kaburo mu kumugongo irakogana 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 irangije iragafata ikageza imusozi n'ubwoba bwinshi karimo gutitira gafite ubwoba bwinshi cyane kaburo kati aha ibushese ko bizi koga njewe se sindi gishuhe kuki njewe ntabizi nuko kaburoho nta kindi kakoze karakomeza karagenda kagena imbere kabona udukwavu twinshi cyane udukwavu tukikabona tuza twirukanka dushungera kaburoko kabonye kari gutitira turakegera turakitegereza tubona karimo gutitira nuko karangije turakegera tukaryama impande karashyuha kamaze gushyuha imbehe imaze gushira bimaze gukira gatangira gukina n'udukwavu umukino wo kwihishana kamwe kakihisha hariya n'akandi kakihisha hano umugoro ubugeze nyina watwaye udukwavu iraduhamagara ngo dutahe burije kaburo kari kamenyeranye n'utwo dukwavu katwoma inyuma katwiruka inyuma nyina w'udukwavu iragakangara iti mbese wowe urajya ko shitahe ubwanyu bakubuze wakantuwe n'agahinda kenshi kaburo kati aha nta nubwo se ndi n'urukwavu nta nubwo se koko nsa n'urukwavu ubuse ndabigenza gute koko nuko kaburoho iyo kahinda karakica ubwoba burakica kagera mu ishyamba ry'umukara kagera ahantu mu ishyamba hasa umukara hari umwijima mwinshi cyane gasigara konyine kaburiyo kerekeza gatangira kurira gatangira kurira agahinda karakica nuko gatangira kakajya kavuga ati nyau ma gakomeza kugenda ganyahuza kanyahuza kari guhamagara mama wako ariko biranga kaguma aho ngaho agahinda kakishe kashobewe hagati aho nyina wa kwezi nyiramana na bobi bari bashobewe bari bazengurutse ahantu hose barimo gushaka kaburoho bakumvise kari kurira bihutira kugera aho kari barakabona nyiramana aragaterura barangije baragafata baragatahana bakajyana mu rugo bageze imuhira utundi tujangwe twari turimo gukina ahantu hari amabara atandukanye ahantu heza cyane mu byatsi by'icyatsi ahantu hari ikirere cy'ubururu hari ikirere cy'umweru hari amabara menshi cyane atandukanye nuko utundi tujangwe tuba turakabonye kaburoho twose tukakirana ubwuzu bati nyawu twishimira kongera kukabona kaburoho n'ak'ibyishimo biragasaba karangije nta kindi kahise kavuga karavuga kati aha noneho menye uwo ndiwe ndi injangwe ndakanyawuku ntabwo nzongera kujya nifuza iby'abandi sijye wahera hahera akajangwe buroho kahoraga kifuza iby'abandi kandi kwifuza iby'abandi ari bibi cyane wifuza kuba uwo utariwe mwabana mwe rero ntukajye wifuza ngo ndashaka icyuriya kandi atari icyawe kuko ntabwo ubusa nacyo akajangwe buroho murabona ko kabaga ahantu heza ahantu hari amabara meza ariko bikaza kurangira kifuje kujya kuba ahandi murakoze cyane turi kumwe mu kanya gatoya tugiye kureba ibindi bikorwa tuza gukora mwari kumwe na Pacifique Mahirwe wo muri Rwanda Bookmobile ubashe kumenya ubumenyi butandukanye mwana w'umunyarwanda kwino nawe wisomere iki nicyo gihe abana
nkuko nari nabibabwiye mbere yuko ntangira uyu munsi dufite umuntu w'igitangaza ugiye kutwigisha uburyo ushobora gushushanya mu rugo tugira ubwoko bwinshi bw'amabara atandukanye hari abantu babahanga cyane ariko tukagira n'amabara yandi atandukanye dushobora gukoresha turi mu rugo ndizera yuko mwiteguye kumenya uburyo ki aya mabara mfite hano yavutse n'uburyo ki n'iki cyatsi cyavutse n'uburyo ki ushobora gushushanya reka mbazanira umuntu ugiye kubibigisha ari kumwe n'undi mwana bari buze gufatanya reka dukurikira none ahanga Yes nitwa Nshimiyimana Emmanuel nkaba ngiye kubigisha uburyo ushobora gukoresha amabara urimo gushushanya ndaza kubereka uburyo ushobora kwifashisha amabara atatu tugira abaho aribwo ubururu umuhondo ndetse n'umutuku ukaba wabona ayandi mabara menshi agiye atandukanye rero nibyo tugiye gukora ngiye kubereka uburyo ushobora kwifashisha ubururu n'umuhondo ukaba wabona icyatsi urabanza blush yawe ukayishyiraho amazi kuko iri rangi tugiye gukoresha rivangishwa n'amazi so turabanza dukore uburoso bwacu bumere nkaho butose hanyuma dutangire kuvanga ubwo turafata umuhondo ashira hano hanyuma tuvange n'ubururu ese ubonye iki hari kuzire bara ok ariko icyo ngicyo cyitwa ni cyatsi gikoreshwa wenda ushaka ngo gushushanya pome ubwo kugira ngo ubone icyatsi nyacyatsi uragenda wongeramo ubururu Okay, kabona none reka abandi bana irangi twabonye. Ubu ngubu twabonye icyatsi twatangiriye ku muhondo tuvanga n'ubururu hanyuma tubona. Okay, ibara rindi tugiye gukora. Ubu tugiye kuvanga none umutuku n'umuhondo hanyuma turebe ibara turaza kubonamo. Okay. Ubonye irihe bara noneho okay wakwereka abandi bana ibara twabonye urabona ko ari orange okay hari irindi bara noneho rimwe risigaye naryo tugiye kureba ibikindi tugiye gukora noneho tugiye kuvanga umutuku ndetse n'ubururu hanyuma nabyo bivange turebe ibara tugiye guhita tubona okay noneho iyo tuvanze umutuku n'ubururu tubonye papo so wakwereka abandi bana uko rimeze yes aya mabara tuvanze nonaha ari papo green ndetse na orange yitwa secondary colors ni amabara tuvanga primary colors ayo mabara tubona niyo yitwa secondary colors primary colors nkuko mubyibuka nababwiye ko ari ubururu umuhondo ndetse n'umutuku niyo tuvanga rero tukabona icyatsi orange ndetse ni na papo ibyo mu mabara batubwiye nta mweru n'umukara twabonye okay urakoze cyane umweru n'umukara umweru n'ubukara mu bisanzwe ntago bibarwa nk'amabara bifatwa nk'uko wafata ikintu byo bimara byerekana umweru werekana ahantu hari umucyo mwinshi hanyuma umukara ukerekana ahantu hari iki umwijima mwinshi nanone bikifashishwa wenda mu kwerekana uburemere bw'ibara no kugabanya uburemere bw'ibara so rero iyo umaze kwiga kuvanga amarangi hanyuma hakurikiraho igikorwa cyo gushushanya igisubizo kuba n'aba banyarwanda
Bana tuva mu bumenye dusoma Nasoma wasoma Mana nimwe mbaraga z'ejo z'igihugu Kandi ni namwe byiringiro by'ejo hazaza Nimwe bayobozi b'ejo Rwanda rw'ejo Fata umwanya usome Uva mu bumenyi Yes, rero mwabonye uko ushobora kuvanga amarangi ukwifashishije amarangi atatu yonyine, amabara atatu yonyine, ukaba wakora igishushanyo nk'iki ngiki, ukaba wagikorera mu rugo, ukaba wagikorera ahantu hayo ushaka. Yes, wanashaka ukajya no kukigurisha. Ubwo rero ndizera ko muzajya mukomeza kubigerageza bibutsa ko uvanga ubururu n'umuhondo bikabyara icyatsi umuhondo n'umutuku bikabyara orange hanyuma umutuku n'ubururu nabyo bikabyara papo murakoze ubumenye botandukanye nana w'umunyarwanda kwino nawe wisomere iki nicyo gihe cyo kudahishwa mu bitabo Kwino wisomere uvomo bumenyi Soma, some, tuvomo bumenyi Rwanda bukumobi, igisubizo kubana b'abanyarwanda Rwanda bukumobi, igisubizo kubana b'abanyarwanda Na soma, kwa soma Rwanda tuvomo bumenyi dusoma Na soma, kwa soma abana ndabashuje nizere ko mwese mumeze neza uyu ni wa mwanya mwiza wo kumenya uyu munsi abana bakoze umurimo wo gushushanya barishima baranezerwa biga amabara biga ukuntu bayavanga biga ukuntu bayakoresha nanjye hano hari igitabo nabonye igitabo cyiza cyane cyitwa Kanyoni Keza ni igitabo cyashushanyijwe kinandikwa na Safari Frederick gishyirwa ku isoko na SPD Mutega amatwi mbasobanurire amabara. Hano turahabona inyoni. Ni inyoni ifite amabara atandukanye. Inyoni nziza amabara meza cyane. Ni amabara avanze atandukanye. Reka turebe amabara ari muri iki gitabo. Harimo ibaba ry'umutuku. Muraribona rishushanyije ariko hano ndarifite. Ibaba ry'umutuku. Kuri iriya nyoni twabonye ifitemo n'ibara ry'umutuku. Amababa abiri y'ubururu. Turabonamo hano amababa abiri y'ubururu. Ngaya, rimwe abiri. Ni amababa abiri y'ubururu. Amababa atatu y'umuhondo. Ngaya hano murayabona. Kuri iriya nyoni twabonye ifite amabara atatu y'umuhondo. Amababa ane y'icyatsi. Ya nyoni naberetse mbere buryo ifite n'amababa ane agizwe n'amabara y'icyatsi. Tukongera tukabona amababa atanu y'ibara ry'icunga. Ibara ry'icunga abana bakunda kuryitiranya. Niryo tujya twumva mu ndimi z'amahanga bita orange. Ariko mu rurimi rw'Ikinyarwanda ni icunga. Ikaba ifite amabara atanu y'icunga. Aha. Amababa atandatu y'ibara ry'idoma. Ibara ry'idoma ngiri hano n'ukurisa benshi barizi nk'ibara rya move. Amababa umunani y'ibara ry'ikigina. Ya nyoni twabonye ifite amababa umunani y'ibara ry'ikigina. Ngiri hano turaribona ya nyoni irayafite. Ikagira n'andi mababa icyenda asa umukara. Ngaha hano ku mukarusa. Ya nyoni twabonye ifite amababa icumi y'umweru.
ngaya hangaha turayabona amababa 10 y'umweru. Iyo tuvuze 10 dushaka no kubikora ku ntoki zacu tukagira dutye iri ni 10. Twabonye amababa kuva ku ibaba rimwe tugera ku mababa 10. Ayo niyo mababa twabonye n'amabara atandukanye. Ngaho namwe aho muri mushobora kuvuga mugasubiramo amababa twabonye mukagenda mumenya amababa atandukanye. Murakoze cyane mugira ibihe byiza. Abana muraho amakuru nge mubona kaka mwanya ni mugabo Emmy umenyereye ku izina rya papa Yambi. Uyu munsi ngiye kubagezaho igitabo gikubiyemo ibiba mu kirere. Iki gitabo kivuga ibintu bitandukanye biba mu kirere. Ni igitabo cyanditswe kinashushanywa na Dr. Muyombo Thomas uzwi ku izina rya Tom Cruise. Mu kirere habayo ibicu. Ibicu byacu bifite ibara ry'ubururu bwerurutse. Hakabayo izuba rijya gusa nk'umuhondo. Mu kirere nanone habayo imvura. Nigiye bya bicu byacu byahinduye ibara bikaba byenda kujya gusa nk'umukara nibwo tubona imvura. Mu kirere kandi habayo umukororombya ugizwe n'ibara ry'umuhondo, icyatsi, ubururu n'amabara agiye atandukanye. Nabyo nibiba mu kirere. Mu kirere kandi iyo bwije ninjoro tugira ukwezi. Ukwezi nako kujya gusa n'umweru ariko ntabwo ari umweru neza. Mu kirere nanone habayo inyenyeri. Inyenyeri nazo ziri mu bigize ikirere. Ibiba mu kirere ni byiza. Bidufasha kugira kubona imvura, bidufasha kuba twabona imvura. Ibiba mu kirere ni byinshi kandi bidufitiye umumaro. Murakoze cyane abana, turabakunda. Mwari muri kumwe na papa Yambi. Bana, mwakoze cyane. Mwabonye yuko uyu munsi twize ibintu byinshi. Ese waruzi yuko ushobora gushushanya ukoresheje ibiganza byawe? Hari uburyo bwinshi cyane ushobora kubikora. Ngaho murebe nk'ibyo twakoze hano. Murabona yuko uko twabigenje twasize iranye mu kiganza cyacu turangije dukora tablo nk'iyi. Twasomye inkuru, tumaze gusoma inkuru, twumvise inyungura amagambo. Feri yadusomeye, papa Yambi yadusomeye, n'abana bashushanije. Ese nawe mu rugo uzajya ubikora? Nizere ko muzajya mubikora. Murakoze cyane, dukomeze turyoherwe n'ikiganiro Soma Some.